son. Nongeye kubasuhuza inshuti za televiziyo mwe aho muherere hirya no hino mu gihugu abari iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru n'umujyi wa Kigali tubahaye ikaze rero mu kiganiro umuryango uboneye ikiganiro mutegurirwa na televiziyo mukakigezwaho nange mucyo Alexandre nkuko rero bisanzwe bimeze muri studio uyu munsi ntago turi kumwe n'umutumirwa ariko abatumirwa ba mbere ni mwebwe mbaje kuba nahereza ikaze aho muherere hirya no hino mpaye ikaze rero bwa Nasude na mugenzi we kumwe ku buhanga bw'ibyuma amajwi meza n'amashusho muri ho mwumva atambuka kuri televiziyo izuba uyu munsi rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti ubushuti budafite intego ese ubushuti budafite intego ni ubushuti nyabaki ese ubwo babugamije iki abantu benshi hari abantu benshi bajya bitiranya urukundo n'ubushuti cyangwa ugasanga ubushuti budafite intego ugasanga umwanya wa igihe cyawe cyo kiragenda turibuze kugenda tuganira rero hari uko ndeho mbyumva gende hano muri studio hari uko uruho byumva aho herereye hirya no hino mu gihugu wa mwanya nuza kugera turibuze kongera tuvuge ngo dutange umurongo wa telefone nk'uko muri mubona aho ngaho ariko umwanya nugera muri buze guhamagara mutange ibitekerezo uko mugenda mu byumva reka dutangire rero ubushuti budafite intego ni iki ubushuti budafite intego ni abantu bagirana bagira basa nkaho bakundana ariko nta ntego ifatika bagize gute bafitanye bo ubwabo icyo gihe byanze bikunze urumva ni bwa bushuti budafite intego n'abantu basa nk'abakundana ariko urukundo rwabo ugasanga nta ntego rufite ifatika nyayo wava ngo uyu muntu koko ni inshuti yanjye tuzasangira kabisa n'agahiye yego barabigirana ariko nyuma usanga batabirimo uko byakagombye kumera ubwo rero nibwo bwa bushuti usanga basa nkaho bafite bafitanye ubushuti ariko budafite intego ibi usanga abantu benshi bagenda babyitiranya ndagira ngo muze gutandukanya icyitonderwa navuga ngo icyitonderwa ni iki abakundana mugasa nkaho mukundana cyane mu ukita ku muntu umwereka ko umwitayeho mu buryo ubwo ari bwo bwose ukabona ko mbega umwitayeho mu buryo bwihariye kubera ko ushaka ugira ngo ushake mumenyane birenzeho cyangwa bisa nkaho mumenyane neza kurusha uko mwari muziranye ndagira ngo gitandukanye n'iki kintu bitandukanye no gukunda umuntu maze mu buryo bufatika cyangwa bugaragara tugatungurwa no kubona bya bintu ubivuyemo ubwo ni rwa rukundo rutagize rudafite intego tekereza wa musore we wa mukobwa we aho turibuze kugera ahantu turibuze gusanga abantu akenshi mugenda mubyitiranya ni ugutendeka ugasanga umukobwa aravuga ati reka byibura ngira abasore nka batatu wenda uko bizagenda bizaba
hariya ni inkubita bikanga hariya nkakubita bikanga ariko hariya ntibizagira urwo ni rwa rukundo rudafite intego ubushuti budafite intego naho ngaho usanga abantu benshi bagenda bagwira igihe cyabo ugasanga naho kigenda kigwira ibi rero bitandukanye nkuko nawe maze kwivuga rwa rukundo mukundana mukiganaho mukamarana igihe kirekire mubasha kugira ngo buri muntu wese abashe kumenya undi birenze uko yaramuzi hakaba nanone n'undi nawe ugukunda agakunda umuntu maze mu buryo butunguranye ukabona wa muntu abivuyemo wa mukobwa abivuyemo wa musore abivuyemo kubera iki bafite urukundo cyangwa bafite ubushuti budafite intego mu buzima bwabo aba bantu rero ibi bintu impamvu ndo mbivuga ubushuti budafite intego turibuze kwibonamo ibice bigira hafi muri bine hari ubushuti budafite intego hari ku bantu bagira abandi ubushuti bagirana ubushuti ariko budafite intego ni nayo ntuza ngezeho yo kuvuga ngo ese koko kuki abantu bagira ubushuti budafite intego ku buzima bw'undi wa mukobwa kuki ufite ubushuti budafite intego kuri uyu musore kuki umumaranye imyaka irenga itatu umwereka ko umwitayeho umwereka ko ibintu byose ari sawa wa musore we kuki uyu mwanya ubutwaye utwaye uyu mwanya w'uyu mwana w'umukobwa kuki umuziritse imyaka itatu yose ibi ngibi rero impamvu abantu babikora ibi bintu abantu babikora kugira ngo ubo ubwabo barusheho kwigirira icyizere impamvu abikora ni iki nawe ubwe nta cyizere aba yigiriye yaba ari umusore yaba ari n'umukobwa uwo ni jyewe nkanjye umunyamakuru wicaye kuri kamera ahangaha ndabivuga nkanjye mucyo wa musore we ntunyumve nabi nawe wa musore we ntunyumve nabi impamvu abantu uyu musore cyangwa uyu mukobwa afata uyu mwanya w'uyu musore cyangwa agafata uyu mwanya w'uyu mukobwa wubwe personal cyangwa ku giti cyiwe nta cyizere nawe aba yifitiye ibyo mbifata nabivuga mu magambo yandi nkabivuga ngo n'uyu musore cyangwa uyu mukobwa aratendeka mu yandi magambo mu mvugo zumvikana neza uyu musore aratereta abakobwa barenze bane uyu mukobwa aratereta abasore barenze bane bwabo nta cyizere yaba ari umukobwa yaba ari n'umusore kwa kugira ubushuti budafite intego kuko abo bantu bose ntabwo uzabarongorera rimwe abo bantu ntuzabashakira rimwe ururabatesha umwanya sibyo aha cyo turaganira ku kintu gikomeye kandi abantu babona ko gisa nk'aho ari imikino ari ruwazire mbega ari ukwishimisha mu buzima bwabo bwa buri munsi ariko uba wica cyangwa uba uruhukinira mu mutima w'umuntu cyangwa uba uruhukinira mu rukundo rw'undi umwereka kuri inshuti ariko mu gahe gatoya hakabaho kudohoka hakabaho weho ubwawe kubivamo byihuse bwa bushuti budafite iki budafite intego uyu musore utendeka cyangwa utereta abakobwa bane barenze bane nta cyizere nawe ubwe aba yifitiye uwo ni jyewe wa musore we ntundebe nabi cyangwa uvuge nabi ahubwo ndiho ndagira ngo nkuhwiture wibuke kuri uko turi buze kubona n'ibindi byose kuko nari maze kubabwira ibintu turi buze kujya tureba turareba ku bushuti budafite intego turebe none kuki abantu bagira ubushuti budafite intego ku bandi niyo mpamvu nari mbivuga ahangaha mvuga nti uwo muntu abikora kuko nawe ubwe nta cyizere aba yifitiye mu buzima bwe bwa buri munsi nta cyizere aba yifitiye mu rukundo nyabuneka umuryango uboneye
wa muryango uboneye dukeneye ni wa muryango udahishanya ugaragaza ukuri nyakuri mu buzima bwacu bwa buri munsi. Turi buze kugenda tubireba mu buryo bugiye butandukanye, ariko nyirizina uyu muntu ukora ibi, yewe wa mukobwa we uvuga ati jyewe ntago nabaho mfite umusore umwe, nyaboneka abo basore bandi bose nyaboneka uriho urabica umutima, uriho urakina mu rukundo, uriho urakina muri bwa bushuti, umusore yarazi ko ari nyabwo, ariko mu gahe gatoya nk'ako guhumbya ubivuyemo kuko waramutendetse. Reka gushakira hose. Uyu mukobwa cyangwa uyu musore bubwabo iyo bamaze kubona nta kizere babifitiye na bubwabo, ntacyo, nta kizere baba bifitiye bo ubwabo. Ariko noneho kuko ahangaha iyo ukunda ufite bwa bushuti bufite intego, buri munsi uhora wumva wifuza wa muntu wawe. Ariko reka mbereke aba bantu impamvu kuko nta kizere babifitiye bo ubwabo. Kuko iyo ukunda umuntu bitarimo uhita ubiga, iyo ukunda umuntu mu buzima bwose bwa buri munsi, kwa gutindana cyangwa cya kizere ushaka kwiremamo ubwawe n'undi wese kugira ngo abone ko ubushoboye, byanze bikunze aha niho hahandi ibintu bihita bijya ku karubanda bikagaragara hakiri kare. Icyo gihe byanze bikunze iyo utari muri bwa bushuti bufite intego ibintu bihita bigaragara. Icya mbere, uba wumva weho ubwawe utishimiye wa muntu, udafiringa kuri wa muntu mufitanye ubushuti, kuko ubushuti wabuhaye abantu benshi nibo babugiyemo, ni bwa bushuti budafite intego. Ariko nawe tekereza wa musore we, tekereza nawe wa mukobwa we, tekereza nawe wa mupapa we, nawe wa mumama we, uriho utwara igihe cy'umusore, uriho utwara igihe cy'umukobwa. Yego ufite ayo mafaranga yawe ni menshi, ariko wa mupapa we ntabwo byakagombye ko iki gihe wabeke uyu mwana w'umukobwa ko ari inshuti, kandi ubushuti uzi ko nta ntego budafite intego mu buzima bwe. Wa mumama we, uyu mwana w'umusore ntabwo wakagombye kumubeshya ngo abone ko ari mu bushuti nyabwo, kandi ubushuti mufitanye nta ntego bufite. Ibaze nawe wa musore we, nawe wa mukobwa we, utendetse abasore batatu cyangwa bane, uyu mwanya wabo urawutwaye, ejo n'ejo bundi uzagira kuba wahura na wa musore watendetse igihe kirekire, azi ko ari mu rukundo cyangwa azi ko ari mu bushuti bufite intego we, ariko noneho kuko watendetse cyane nimuhura wifuze kuba utashobora kuba wahura n'uriya muntu, ukabikora wewe ushaka ureba inyungu zawe gusa. Nimvuga umukobwa nawe wa musore wiyumvemo, kuko nimba tuba dushaka kubaka umuryango, dushaka gukora ubushuti bufite intego, nuko wumva byanze bikunze umuntu wawe ahora yumva ko yakuba bugufiya mugahorana. Ntangira ahangaha kuki abantu babikora, bakora ubushuti budafite intego. Nabivuzeho, navuze n'uyu muntu nta kizere aba yifitiye nawe ubwe. Eda, aha ngaha byamaze kumera gutyo, utekerezwa nk'umuntu utarakura mu gutekereza wa musore we, bagutekereza kuri umuntu utarakura wa mukobwa we, kuko ibyo uburimo ntabwo ubizi. Ntabwo uba ubizi, kuko iyo umaze kubona ko ukundwa uba wumva ari uko bishobora kuba byahoraho mu buzima, wumva ubifiringamo. Ariko noneho iyo habayeho guteso, wa muntu akaba atari mu bushuti bufite intego, ari mu bushuti budafite intego, birigaragaza kare nabivuze.
bihita byigaragaza uwo mwanya. Weho wumvaga ari uko byahora, ariko ubu bushuti buri gihe abantu bagutakariza icyizere mu buzima bwe bwa buri munsi. Wa mukobwa we, uko ubikora gutyo ubuzima bwawe uburiho ubushyira mu kaga. Abantu bagutakariza icyizere. Ubu bushuti ntabwo burangira neza, burangira nabi buri gihe uko bigenda kose. Ubu bushuti budafite intego, niyo nsanganyamatsiko turiho. Kuko utuma abantu benshi bakwibazaho mu buzima bwe bwa buri munsi. Navuga nti rero ubushuti budafite intego butangira kubona ntacyo bitwaye mu buzima bwawe bwa buri munsi, ariko wewe ubwawe uba wicuba unitakariza icyizere. Abantu baba kutakariza icyizere mu buzima bwe bwa buri munsi, wewe ubona ntacyo butwaye, ariko buzarangira nabi, burangira nabi. Reka gutwara umwanya wa mugenzi wawe, reka kureba ku nyungu zawe za buri munsi, ahubwo reba uyu mutima w'uyu mwana w'umukobwa uriho ukinamo wa musore we. Uzi yuko ufite hariya abantu watendetse barenze bane wa mukobwa we. Tekereza uyu mwana w'umusore uriho wica mu mutima, utwaye igihe kirekire, ariko uramutendekanye nyuma y'abasore bane uriho urakina mu mutima w'umuntu, uriho urakina mu muryango w'umusore, uriho urakina mu muryango w'umukobwa uri mu mutima yashaka kugira ngo akore. Ubu bushuti rero budafite intego burangira nabi. Ntabwo byakagombye rero kugenda gutyo. Iyo utendeka abantu birababaza cyane mu mutima. Uko niko kuri. Iyo ukina mu mutima wa mugenzi wawe, iyo ukina mu rukundo, ugakina mu bushuti bw'ukuri, uba uriho wica mugenzi wawe, uba uriho umubuza amahirwe menshi. Ibi bintu birababaza. Nawe ubwawe kandi utisize. Bituma uvugwa nabi mu buzima bwawe bwose bwa buri munsi. Kugira ubushuti n'abantu cyangwa n'umuntu nta ntego, uba utarakura mu mutwe, ibitekerezo biba bikiri hasi. Nawe ubwawe nibyo nahoze mvuga, nawe ubwawe nta cyizere uba wifitiye wewe ubwawe. Nawe ubwawe nta cyizere uba ugize gute uba wifitiye. Birababaza rero. Birababaza. Igisabwa aha rero nta kindi ni uko wewe ubwawe mu buzima bwawe bwa buri munsi ugomba kureba neza, ukagenzura muri kwa kugenza nk'uko nahoze mbivuga kare, kugira ngo ubuzima bwawe bubashe kugenda neza. Kuko uyu musore iyo umuhaye umwanya kugenzura nibyo bya mbere, ukareka gutakaza igihe cyawe. Reba ese ubu bushuti dufitanye bufite iyihe ntego,
mbere yuko umwimariramo cyangwa ukamuhereza igihe cyawe cyose. Tekereza kuko ubu bushuti burangira nabi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Aho twari kuki abantu bagira urukundo bagira ubushuti budafite intego? Reka turebere noneho ibibazo biza nyuma y'ibi bintu y'aba bantu bakora ubushuti budafite intego. Ubushuti budafite intego burababaza. Icya mbere bituma uvugwa nabi, sibyo? Bituma uvugwa nabi, kuko impamvu uvuga bwa bushuti uba wagize budafite intego nibwo batangira kugenda bakuvugaho, bakavuga turiya muntu nta rukundo. Yewe kabone ko cya kizere nahoze mvuga bya bitekerezo byawe byose, nta muntu n'umwe ubukizera wewe ubwawe, uburi indyarya mu yandi magambo. Uba waratendetse abasore benshi, uba waratendetse abakobwa benshi, nta kuri kuba kukirimo. Ubushuti budafite intego, umve ibibazo bizamo, ibibazo bizamo nta bindi ni ibi ngibi. Uba waratendetse, uba waratendetse icyo gihe nta kizere ubukigirirwa, uburi indyarya ya yindi ya ndyarya ikina mu rukundo de. Ese uwo muntu azagira mu muryango koko uboneye? Ntabwo bizashoboka. Uwo muntu ni indyarya mu buzima bwiwe. Uragaragaza kuri uri inshuti magara, uragaragaza ko muzabana mu kabisi n'agahiye, muzabana mu buzima bwanyu bwose, ariko uriho urabivamo kuko nta ntego warufu bwa bushuti, nta ntego bwari bufite, nta ntego bwari bufite. Birababaza rero. Icya kabiri bibabaza wa muntu wakinnye mu bushuti bwe. Biyo hazo mufitanye ubushuti, bwa bushuti magara, bwa bushuti wari uzi ko ari mu rukundo cyangwa afite inshuti magara, wa wundi bazasangira mu kabisi n'agahiye. Ariko iyo uruhukinamo muvandimwe, ye wa mubyeyi we, ye wa musore we, ye wa mukobwa we, iyo uruhukina mu buzima, mu bushuti nyabushuti, uburuho wica umuntu, umve biramubabaza birenze ibindi byose. Iyo bivuyemo mu gahe gatoya nk'ako guhumbya, uba wakinnye mu bushuti bwa mugenzi wawe, uburiho wica ya miterere y'umuryango uboneye, kuko mu buzima bwiwe ahora akura navuga ati sibi byo ni ibiki, ni ibiki. Aba yumva bitakagombye kumera gutyo mu buzima bwe bwose. Kabone ko iyo umaze kumubabaza nawe, iyo uhuye n'uyu muntu noneho nawe ubwawe watendetse wa mukobwa we, wewe uzi ko watendetse bano basore, iyo uhuye n'umwe muri bo uba wumva utabasha kuba mbega muri we, uba wumva mwaba muri kumwe agahe gatoya, ariko kandi ukumva utabishaka kubera ko umutima wawe ubuteraguzwa, uvuga ati se ubu ngubu mucyo nahaca, Alexandre we nahaca, akabona ndi kumwe na Alex. Mu yandi magambo, umutima umwe uba ukeneye kugira ngo mubane, ariko undi nawe utegereje uvuga ngo oya reka mugendere kuri, bitazambera irabu nk'uko musigaye mubivuga by'iki gihe. Wa musore we ibyo ntibyakagombye kubaho, wa mukobwa we ibyo ntibyakagombye kubaho, wa mugore we nawe ntabwo byakagombye kubaho, uvuga ati umugabo wanjye arambona ndi kumwe n'uyu muntu. Uragirana n'ubushuti umuntu utari umugabo wawe kubera iki? Aha turi mu kiganiro umuryango uboneye, umuryango uboneye nta kindi ni wa muryango ubana
mu mahoro mu buzima bwose ubwo ari bwo bwose badahishanya ari iki bari kiza cyose bakagihorizaho uyu muntu rero niho nabahoze mvuga ni uyu muntu cyangwa ubushuti budafite intego burangira mu kanya gatoya bukarangira nabi tekereza iyo myaka ine utwaye umusore tekereza iyo myaka ine utwaye uwo mwana w'umukobwa ese uwo mwana w'umukobwa nimba mukundanye afite imyaka 25 ukaba ufunze imyaka ine cyangwa itanu umutendetse tekereza abakobwa bane batendetse wa musore we ese iyo myaka nakwiza imyaka 30 urumva utabuhe uhemutse ese wa mukobwa we uyu musore nawe warugeje igihe cyo gushaka azi ko agiye mu rukundo ukabura mutendetse ubu koko iyo myaka 5 ikaba ikubitse ibaye 45 uwo musore koko urumva umubaniye ese kuki ariko mana mukanya muraza gutanga ibitekerezo kuko ntabwo ndibuze kwiharira ijambo genyine icyo gihe byanze bikunze urumva waba uyu musore cyangwa uyu mukobwa cyangwa uyu mugore cyangwa uyu mugabo nta kindi navuga ngo ni yanda mbi ni kwa kwikunda ni ya roho mbi utazajya kandi ya roho mbi tudashaka mu muryango umuryango ubone ni wa muryango uhora wishimye unezerewe wumva ni wa muryango uzira mbega uzira umwiryane ariko noneho tekereza icyo gihe rero haba habayeho kwikunda weho ubwawe mu buzima bwawe bwa buri munsi mwa mureba inyungu zanyu zonyine ntago mwa mureba inyungu z'abandi bose bishatse kuvuga iki rero ibi bintu iyo wagiye utendeka cyane bituma utakarizwa ikizere iyo wagiye utendeka cyane utakarizwa ikizere icya mbere iyo utendeka utagaragaza urukundo nyarukundo cyangwa urukundo nyakuri urukundo ntago uba uki mwizererwamo cyangwa bakwizererwa uri umwizerwa mu rukundo reka nongere nsubire muri iri jambo iyo utendeka cyane ukagera hari ugahura n'inkumi nziza ukabura mutendetse ejo wagera Kigali ukahura n'inkumi nziza ukayitendeka ejo wahura wajya iburasirazuba ugasangayo umusore mwiza ukamutendeka wajya iburengera ry'izuba ukasanga umukobwa mwiza ukamutendeka byanze bikunze icyo gihe uko utendetse mu mujyi wa Kigali ugatendeka intara zose zigize igihugu cyacu ukaba ufitemo abakobwa babiri ubwo ni 10 babare noneho aho ugeze ukaba wumva ushaka kugira ngo umubane ubundi mu gahe gatoya ubundi ukaba uragiye ibyo wabikorera iki reka kwitaka wewe ubwawe nta bunyangamugabo ugiye ufite kabone ko niba utagaragaza urukundo nyarukundo rw'ukuri na nyuma yaho urukundo iyo urufite kuko wabanje kugaragaza ya imaje yindi abantu bagutekerejeho ukundi abantu bakubonyemo uburyarya abantu bakubonyemo umuntu utaratura mu bitekerezo abantu bakubonyemo ko nta kizere nawe ugawugirira byanze bikunze na cya gihe urukundo ruje uzaho rufatwa nk'umuntu utari umwizerwa ibi bintu birakomeye uzahora wumva ko uriya muntu ntabwo ari umwizerwa uriya muntu nta kizere yigirira uriya muntu ye baba we ntabwo ari umunyakuri
wa mukobwa we nahoze mbivuga urabifata ukabibona ni ibintu byoroshye ukumva ni byiza cyane nta kibazo bitwaye nta nicyo bitwaye gutendeka abasore barenze batanu wa musore we urareba gutendeka abakobwa barenze bane ukumva nta kibazo kirimo ariko ikibazo kirimo uritakariza icyizere nawe ubwawe uriho uragira ngo bagutakarize nta bunyanga mugayo ufite na rwa rukundo igihe uzarugira ntarwo abantu bose bazakubonamo bihemu niko nabyita uza abantu b'abakobwa babyariye iwabo ukuntu bangana uza abantu b'abakobwa mwatesheje agaciro muwabe cyangwa muri inshuti naho ubushuti budafite intego wirwa umubeshya wa mukobwa we uza abasore wagiye ubeshya ngo iki ngo urabakunda warangiza mu gihe cyageruka ukabivamo hagatungurwa no kubona invitation mumaranye imyaka itanu iyo wagize amahirwe nayo invitation ukabona ukwaruruka akagutwara ese wa mukobwa we koko nimba ugiye mu bagabo barenze cyangwa abasore barenze bane ese koko uwubwiye ngo uramukunze ubwo ugiye uragiye koko we oya tujya tureba turi mu kiganiro umuryango uboneye kandi ikiganiro umuryango uboneye ni ugukeburana kugira ngo tubashe guhana ibitekerezo no kugira ngo tubashe kumenya icyo tugomba gukora ese koko iwanyu ho bimeze gute njyewe nari mbivuga uko mbyumva reka nsabe abari ku buhanga bw'ibyuma bafungura umurongo wa telefone hasigaye mutanga ibitekerezo ese ubushuti budafite intego aho iwanyu bumeze gute ese koko birakwiriye ko abantu bumva ko bagomba kuba bagenda uko biboneye mu buzima bwose bwa buri munsi tugenda ducamo ese koko kubera iki gutendeka bibaho ese kuki twiyambura ubunyangamugayo umve igikurikiye kuri ibi bintu iyo tendeka byanze bikunze uba witesha agaciro kandi kagaciro kugira ngo uzakagarure bizakugora wa musore we bizakugora wa mukobwa we wa mubyeyi we bizakugora nawe alo mwiriwe witwa nde uherereye he zamura ijwi alo yes witwa nde uherereye he namukura ku murongo ahasigaye nasaba abahamagaye kugira ngo bajye babanza bagabanye volume ya televiziyo kugira ngo uhamagare utange igitekerezo cyawe kugira ngo n'abantu babashe kumvikana neza kuko iyo uhamagaye utegeza kugira ngo televiziyo ibariyo igusubiza izuba TV alo nawe murahamagara 0794 1353 541 0794 1353 541 niyo nomero muhamagara mukandika n'ubutumwa bugufi ya kuri WhatsApp ahasigaye tukabusomera abakurikiye iki kiganiro nari nkivuga nti icyo gihe byanze bikunze iyo utendeka cyane uba witesha nawe ubwawe agaciro alo nakurikiye ikiganiro mwigishije yego witwa nde uherereye hehe nitwa Uwimana Godriva yego Godriva uherereye hehe mu karere ka Nyarugenge yego Kanyarugenge ikiganiro wagikurikiranye ese koko ubushuti budafite intego hanyuma inyunganizi yawe yego inyunganizi yawe igitekerezo cyawe hari umuhungu wabigukoze yabigukoze ate nyine kugira ngo tubashe kumva niyo mpamvu tuba tugira ngo tuganire abari gukoshona mwari mumara igihe kinagite mwari mugiye kumarana umwaka ese amaze kukatira cyangwa mumaze gutandukanya ese kuri weho byagushimisha cyangwa byarakubabaje byaramubaje cyane umukundaga cyane
Eha, ingaruka za byagusigiye ni zihe? Ingaruka zansigiye mo. Hmm. Nye kuko yakira byamanye nye mwavura yajya mu gihe na. Okay. Ubwo turaza kugira inama nyuma reka dukomeze turibuze kubwira urakoze kandi. Yego. Urakoze cyane. Nyaboneka inama nta yindi nuko navuze ni ingaruka twagiye tureba ariko igihe iyo mbere nabivuze iyo muri kumwe akeshi mwiganaho umuntu umubona hakiri kare nimba agukunda cyangwa atagukunda icyo gihe rero nawe irukunze ugiye muri bwa bushuti budafite intego ubibona hakiri kare ukabivamo hakiri kare kandi navuga nti wa mukobwa cyangwa wa musore we reka kugaragaza ko umuntu umwimariyemo wese utaramenya uwari we muri kumwe kugira ngo bitazababaza umutima wawe bigatuma utazaba wa kora umuryango uboneye nkuko turiho turi mu kiganiro umuryango uboneye nimba hari undi kuri telefone turibuze kumwakira ariko icyo nakomeza kuvuga ni iki iyo hello izuba tv hello izuba tv hello yes gabanya volume ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana Naome? Yes, witwa nde uherereye he? Ndi Bugesera. Eh, Naome uherereye Bugesera. Turi mu kiganiro umuryango ubone aho dufite insanganyamatsiko ubushuti budafite intego. Kuri weho ese ubushuti budafite intego kuri weho wumva ari iki? Ubona bugamije iki? Yewe mbonye nta ntego natambiye. Wabibona mu gihe kimwe na gite? Mm. Urakoze cyane. Arakoze Naomi ati imperere mu Bugesera ariko jyewe mbonye ubushuti budafite intego nabivamo hakiri kare. Ariko Yes, hello. Reka nsabe abantu bariho bahamagara nyaboneka nimba uhamagaye banza ugabanye volume ya televiziyo yawe kugira ngo ubashe guhamagara tubashe kumvikana neza kubera ko iyo uhamagaye nawe ushaka kwiyumva utegereza ko televiziyo igusubiza kandi tuba twagufashe kandi tuba dufite iminota mike kugira ngo turwane n'iminota n'abandi nabo bahamagare batanga ibitekerezo byawe kuko si wewe wenyine tuba turiho twakira nimba uhamagaye gabanya volume yawe cyangwa ugiye kure y'inyakiramajwi yawe hasigaye tuganire nari nkivuga rero ahangaha ubushuti budafite intego izuba tv hello ubushuti budafite intego burangiza igikurikiye iyo kwangiza nta kindi nuko bwa buzima uyu musore yararimo cyangwa uyu mukobwa yararimo iyo byanze ahemukiwe mu bushuti azi ko yarari mu rukundo azi ko yarafite inshuti nyanshuti bazabana bazasangira kabisi n'agahiye ariko ukabivamo kanyerera ukabivamo umuziritse imyaka irenze itanu imyaka itatu izuba tv hello izuba tv hello nyaboneka nimba uruhamagara ukina ujye ureka kugira ngo abandi babashe kuba bahamagara kuko tuba dufite iminota kandi iminota niyo tuba dutanze niyo kugira ngo tubashe kuba twaganira kugira ngo twumve koko ese koko izuba tv hello izuba tv hello abantu nyaboneka muri ho mushaka kugira ngo mwiyumve turasaba mwo kagira imana mwe kandi mubikore mu bikunze trust kugira ngo twubake umuryango kandi tugire umuryango uboneye kuko nta muryango nta gihugu twagira niyo mpamvu tugira ngo dutange ibitekerezo izuba tv hello hello yes zamurijwe kugira ngo witwa ndiwerereye papa Uri? Yego Samson, hanyuma turi ku kiganiro mu kiganiro umuryango uboneye aho dufite insanganyamatsiko igira iti ubushuti budafite intego. Ese kuri weho ubyumva ute cyangwa umva biba bigamije iki?
Ukuvuga iyo ugiye gukundana n'umuntu utangiye ufite ubwo hari inyungu wowe ukeneye nko kwa konta ukaba ufite intego aba yifite nka za nyungu nahoze mvuga uba wirebaho wehe ubwawe ubwo noneho kugira ibyo ngibyo bikemutse no kubanza ukamenya umuntu mugiye gukundana wowe intego agufitemo nawe ukamenya uwo mufite icyo gihe bizabafasha kugera kuki kugera kuri ya ntego yanyu aha kuri weho ese ubona uyu muntu cyangwa abantu bafite ubu bushuti budafite intego kuri weho uba wumva aba bantu mu buzima bwawe mushobora kuba mwakomezanya mugafatanya nabo bantu baba barakubereye nk'abantu batagira badafite ubunyangamugayo muri bo iyo nta bunyangamugayo afite kuko ntabwo mwakomezanya ariko mushobora kuzaza n'ubwo bunyangamugayo mukaba mwagira ute mwakomeza mu gihe ushobora kugira kandi ushobora kutagira intego ariko igihe kikazagira ukaba bwagira intego aho rusizi ubona byifashe gute yego uwo mukobwa nkamuteganyaho kumukuraho nk'amafaranga cyangwa indonke runaka icyo gihe bajye baho dufite iyo ntego kandi igihe kirangiye yego urumva yuko ni ibintu bishobora kutazashyira mu gihugu mu gihe bitarafatirwa umwanzuro ya umwanzuro ni weho ni jyewe umwanzuro ni twebwe abakunze umuryango tugomba gufatikanya niyo mpamvu televiziyo iba yashyizeho televiziyo yacu izuba iba abayobozi baba barebye neza bakaba bati reka hajyeho iki kiganiro cy'umuryango uboneye kugira ngo tubashe gufatikanya n'abanyarwanda nubigiramo uruhare tukabigiramo uruhare tuzubaka igihugu cyacu kandi igihugu kibone umuryango uboneye kandi twubake sosiyete nyarwanda murakoze cyane arakoze Samsoni uherereye uherereye za Rusizi utanze igitekerezo avuga ati ubushuti budafite intego ubwo nta kintu buba bukimaze kandi n'uwo muntu koko ntago naba nkikomezanya nawe kuko ntaho byaba bigana barakoze cyane abariho bahamagara kandi nubwo mukomeze muhamagare mutange ibitekerezo byanyu ariko ahangana ariho mvuga nti nyaboneka ubu bushuti tubwirinde kubera ko ubushuti budafite intego butesha agaciro Izuba TV halo? Yeah. Izuba TV halo? Yego baba. Witwa nde uherereye he? Nitwa Simon Fidel Mkerere. Uherereye? Gisenyi. Gisenyi. Wari utumye ko witwa nde muvandi? Eh? Witwa nde? Yego. Okay, iyi nyunganizi yawe, igitekerezo cyawe, ubushuti budafite intego kuri weho. Wumva buvuze iki ese aba bantu bakunze kubikora buri gihe icyo gihe cyabo ese ubona hakorwa iki kugira ngo ibi bintu biranduke abantu bakundana bagakwiye gukora bakundana bya nyabyo bakareba ko bakunda niba ubuzima bwabo bashakana kandi kuvuga n'abakora bagakundana bakareba koko niba umuntu amukunda bya nyabyo kuko hari igihe abamukunda ariko agakundana n'abandi basore hanyuma aho i Rubavu kuri weho uhatuye akeshi ubona imiryango ya none imeze ite cyangwa abantu bagenda batanga mu buzima bwabo bwa buri munsi ubu bushuti ubona budafite intego aho Rubavu ubona bimeze bite yego Gisenyi Bishenye yeah. Muri Rwamagana ubo iyo mumaze kubana mu rugo iyo mumaze kubana mu rugo niho hantu usanga umavuga ngo abantu bishanye babana mu rugo nigeze mugira urukundo ruhagije noneho mwarangiza mukaba ariko mugenda mutandukana bamwe bagatandukana n'abandi n'abandi bari baramara barasezeranye
aho hanyuma kamonyi urabona ni hafi y'umujyi wa Kigali. Ese akeshi ubona byifata gute? Abeshi usanga bashobora kuba bava naho bishenyi ugasanga bisanze Kigali, ejo ugasanga bagenda ahantu hose bagiye bahatendeka. Ese nkamwe muba muturiye ahantu mu nkengero z'umujyi, ubona byifashe gute mu buzima bwa buri munsi mu muryango? Okay. Urakoze cyane papa. Umunsi mwiza. Arakoze umuvandimwe uherereye Bishenyi muri Kamonyi. Ibitekerezo n'ibyishimo mugenda mutanga, ariko nyirizina. Ese noneho koko ubu bushuti budafite intego mu muryango? Noneho tugiye mu muryango, ubu bushuti budafite intego, aba basore bacu cyangwa izi nkumi zacu, ni izihe ngaruka ziboneka mu muryango kuko bagize ubushuti budafite intego? Ni ibihe bibazo ababyeyi bahura nabyo? Babyeyi, nimutubwire namwe uko mubyumva. Izuba TV, hello? Yes, mwiriwe, witwa nde, uherereye he? Esperance. Uherereye hehe? I Musanze. Urumubyeyi? Urumubyeyi? Aha, nari mbajije nti ubushuti budafite intego, ese ni izihe ngaruka muhura nk'ababyeyi kuri aba bakobwa bacu baba bakoze bwa bushuti budafite intego, ba basore bacu baba bakoze ubushuti budafite intego, ni izihe ngaruka muhura nazo mu muryango? Urakoze cyane. Umunsi mwiza. Arakoze. Esperance uherereye i Musanze ati ingaruka zo ntizabura, ziba zihari ari nyinshi, kubera ko abantu baba bagiye muri bwa bushuti budafite intego, ugasanga n'ibibazo mbega no muryango nawo uhura. Inshuti bavandimwe, kubaka ni ibintu bigombera ikintu gikomeye cyane, kandi kigahera muri bwa bushuti. Bya bindi wa mukobwa cyangwa wa musore babona ko ari ibintu bisanzwe, ari ibintu ntacyo byatwara, ariko biriya bintu birica. Izuba TV, hello? Muraho, witwa nde, uherereye hehe? Emi, uherereye Kanombe? Ego? Urakoze cyane. Ndabikoze. Twebwe dukorera ku gisimenti. Urashaka kuzambera umutumirwa? Okay, fata nomero zanjye 0788. Minani ni ibiri, 51.
kane gatanu 5 0788 51 44 5. Welcome. Urakoze cyane Emmy. Asantana. Ego umunsi mwiza. Arakoze umuvandimwe Emmy. Aravuze ati rwose ibintu niko bimeze kandi muri iki gihe nta rukundo ruriho. Ese noneho hakorwa iki? Hakorwa iki kugira ngo uru rukundo noneho rube urukundo rugaruke kugira ngo twubake igihugu cyacu? Kuko nabivuze nti umuryango uboneye cyangwa umuryango utariho igihugu ntaho cyaba cyo kigana. Biradusaba kugira ngo tugire ubushuti bufite intego. Ubudafite intego tubushyire ku ruhande. Impamvu navuze nzana iyi topic kugira ngo ubushuti budafite intego ni ukugira ngo buri muntu wese ahereze uburemere iri jambo budafite intego, kugira ngo aho uri nawe ubashe kwikebura wikubita agashyi. Ariko tekereza wa musore we, kwibuza agaciro, kwibuza kuba inyangamugayo, wa mukobwa we tekereza kuba izuba TV alo mwiriwe zamura ijwi. Witwa nde? Werereye uri Rulindo niho numvise, ariko izina sinyumvise. Mubyeyi Denise. Denise, turi mu kiganiro umuryango uboneye aho dufite insanganyamatsiko ubushuti budafite intego. Ese kuri weho Rulindo mubibona gute mu miryango muhura nabyo? Ese bimeze bite ahiwanyu? Aha, mbega muri weho noneho biba mu bagabo bakuze bubatse mu bakobwa batoya? Nka bira na roho mvuga mu kanya. Atakibonye na wa muntu. Wubatse. Hanyuma ubona hakorwa iki? Akarangira agahita yiciraho. Urakoze cyane. Urakoze cyane Denise. Iki nacyo arakizanye. Arakoze ni Denise uherereye mu karere ka Rulindo. Aravuze ngo ni ikibazo gikomeye cyane noneho abagabo bashukisha abakobwa bakiri batoya ibintu kuko ntabyo abo bana baba bafite. Ni ikindi kibazo kiba gikomeye cyane, ariko ntigahagombye kubaho mu muco nyarwanda cyangwa mu ndangagaciro na kirazira byacu nk'abanyarwanda. Iyo dushaka kubaka umuryango uboneye, ni wa muryango ushingiye ku nkingi ya mwamba, inkingi ikomeye ikomeye itarimo ibyo bintu byo kutagira ubunyangamugayo. Muri makeya, mu yandi magambo, ikigomba kikomeye cyane mu buzima bwacu nk'abanyarwanda ni ukuba inyangamugayo, waba uri umugore waba uri umugabo. Ibibazo uhuye nabyo mu muryango wawe, reka kujya kubikoresha noneho no muri uriya mwana muto w'umukobwa cyangwa n'uriya mwana w'umusore. Uriho uramwicira avenue, uriho uramwicira cyuca yiwe. Uriya mwana twari tumutezemo kugira ngo ejo azafonde umuryango, umuryango abyarire igihugu kizataba, igihugu kizatabarwe nikimwambaza cyangwa kikamutabaza, umwana azagitabara. Ariko igihe utangiye kumwica ukicurira mukobwa umushukisha ayo mafaranga kuko iwawe hari ibibazo, uzabuhemuka, uzabuhemukiye igihugu.
ongera uzana umutima wa kinyangamugayo, ugira ishyaka n'ubutwari kuko nibyo byaturangaga. Uhagarare mu kibazo ufite kugeza gishoje, kugeza urukundo rugarutse, ariko utagiye kubangamira uriya mwana w'umukobwa, kuko hari umwana w'umusore nawe umutegereje wamushakaga, ariko nujya kumubangamira kuko umuhesha ayo mafaranga, kuko umutwara mu modoka nziza, nyaboneka wa mwana w'umukobwa we. Ibintu birashakwa, ibintu birashakwa, nongeye mbivuge ngo ibintu birashakwa. Uwo musore nareke, uwo mugabo nareke kugutwaza ibyo bintu, cyangwa n'uwo mugore nareke kugutwaza ibyo bintu. Navuga nti rero ubushuti budafite intego, reka mvuga bino bintu nka bitatu, ibyo abantu bagenda bitekerezaho mu buryo bujye butandukanye. Niba utereta cyangwa utendeka abantu ahantu hose ugenda, uko ugenda ubikora ni nako uzagenda witesha agaciro mu buzima bwawe. Ndabwira wowe wa musore we, ndabwira wowe wa mukobwa we, ndabwira nawe wa mugabo we, ndabwira nawe wa mugore we, uko ugenda utereta utendeka, nongereho n'iryo jambo, uriho nitesha agaciro mu buzima bwawe bwa buri munsi, uko ugenda kose kwa buri munsi, uko ugenda ubikora, umenye ko uriho ugenda nawe ugira gute witesha agaciro. Ariko telefone niza kuboneka turayitaba nta kibazo. Icyo ni icya mbere. Abantu benshi iyo witesheje agaciro, abantu benshi bagenda bakubonamo ko nta bunyangamugayo muri wewe, ugira gute ukigirira muri wewe. Kandi uko ugenda witesha agaciro kongera kuzakagarura, bizakugora wa musore we, bizakugora wa mukobwa we. Umve wa mukobwa uzaca hariya bavuga ati rega buriya, reka mu bibiri banga wa mukobwa we, buriya uko ugenda witwara kuriya kuriya mugabo cyangwa uriya musore watendetse wagiye mwabaye inshuti gutyo, ejo yagenda agenda kuvuga ahantu hose akavuga turiya mukobwa ati ndakazi karagakobwa wano karakana cyangwa karakana ati aha yego witesheje agaciro. None rubanda yose cyangwa imihanda yose warakuze, ongera ugarurane ubumuntu, ugira indangagaciro na kirazira, ukunda umuntu umwe, ugira ubushuti bufite intego. Icyo ni icya mbere. Izuba TV hano. Alo, yagiye. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Ibyo byose ugenda witesha agaciro, ubuzima bwawe bugenda bwangirika, kugasubirana biragora. Niba utereta abantu benshi batandukanye, uriho urababaza inshuti yawe, uriho urababaza abantu benshi, uriho urakina mu rukundo. Ibyo ni byo abantu dutekereza, kandi nabyo dutekereza kuri wa muntu, turabigutekereza, niko bimeze. Uriho urababaza imitima y'abantu benshi, weho ubeshya kuri mu bushuti bufite intego kandi budafite intego. Ejo tukakubona wanyereye wa mukobwa, ejo tukakubona wanyereye wa musore we, uriho urakina mu rukundo, uriho uratuma uriya mutima wari ugiye guhekera u Rwanda birangira. Izuba TV hano. Yagiye. Izuba TV hano. Aba bantu rero nabo bazagenda bakuvuga ahantu hose, tuzagenda tukuvuga ahantu hose, wa musore wa mukobwa we, umve nzagutereta, yego nibicamo mutendeke, wazabanyemereye. Izuba TV hano. Izuba TV hano. Nyaboneka nimba uhamagaye gabanya volume yawe ya televiziyo, ahasigaye utange igitekerezo cyawe kugira ngo tubashe kugira. Ariko ndabona iminota yanagiye, telefone bazifunge kugira ngo tunsoze, ahasigaye n'izindi gahunda zikomeze. Umurongo wa telefone mufunge kugira ngo gahunda zindi zigende. Tuzagera tukuvuga ahantu hose, uriya musore watendetse, uriya mukobwa watendetse azakuvuga. Nurangiza ejo nuca hariya kagaciro nyine navugaga, uzaba ukitesheje. Nyamuneka wa mukobwa we, ntuzi uko agapfundikiye gatera amatsiko wa musore we,
umve ubumanzi bwawe burakenewe ndabivuga ko genda umunyamakuru ubumanzi bwawe burakenewe bumugabo kugira ngo ejo hazaza hawe hazagira intego mu buzima bwawe bwa buri munsi simvuze ngo mwangane ariko mujyane ubushuti bufite intego icyo cyari cya gatatu kugira ubushuti n'abantu nta ntego bituma uvugwa nabi ahantu n'abantu bose ukaba ruvumwa ukaba umuntu utiringirwa mu buzima bwe bwa buri munsi ugahora ugenda gutyo nkagenda nzi ko ndi umuntu naho reka imbere y'abantu si ndi umuntu ibyo bintu babikeneye wa musore we ibyo bintu babikeneye wa mukobwa we wa mubyeyi we wa mugabo we ibyo bintu babikeneye kara gakobwa uruhutereta karakana gato y'uruhutereta koko uragira ngo kagukira mu majwi ahantu hose ugenda ejo ube ruvumwa ejo n'umpanura vewe ti aho manuye kirahure tubona turakira kigabo naho kigendera muri ramodoka ariko ni ikibwa ariko ni ikintu kidashobotse ni ikintu gitere tutwana ni ikintu ibyo bintu koko birakwiriye ntibikabeho mu muryango uboneye birakatsindwa n'uwiteka birakagenda biheriyo imahanga aho bizanga ariko mureke twiyake ahasigaye kuba ku muryango uboneye kandi umuryango uboneye uzanezeza abanyarwanda ihekero ry'igihugu umuryango ni rero ry'igihugu nasoza mvuga ni rero nkanjye nka Mucyo Alexandre nagira nti umuntu nk'uwo sinamugira inshuti uwo ni jyewe nka Mucyo umuntu nk'uwo sinamugira inshuti iri jambo nushaka n'akajambo gatoya nkanjye nka Mucyo umuntu utendeka abantu bose gutyo nkanjye Mucyo uwo muntu si nkamugira inshuti uwo muntu ntakaba inshuti navuga nti uyu munsi y'itariki ya none umutima wawe ubushuti bufite intego ubwo aribwo ugenda ubutereke umutima wawe ahasigaye urukundo rwogere ahasigaye usagamusugi ahasigaye uzabe uzagira umuryango uboneye ugira umuryango ugira irerero ry'igihugu nasoreza ahangaha nshimira buri muntu uwo ari we wese abahamagaye hirya no hino mu gihugu mutanga ibitekerezo byanyu navuga nti Imana ibaha umugisha kandi kunyunganiza nziza cyane mwagiye mutanga nuko mugenda mubibona ikiganiro n'umuryango uboneye ikiganiro gicaho buri wa gatanu buri gihe kugira ngo tubashe kuba twagira irerero ry'igihugu nshimiye rero buri muntu wese nshimiye na bwana Moses na mugenzi we amashusho meza na telefone mwagiye muhamagaza kumvikana n'amajwi mubona n'amashusho mubona ibyo byose ni bwana Moses na mugenzi we babiri ku buhanga bw'ibyuma babikoze kandi nsoza mbifuriza weekend nziza nsuhuza na bwana Mucyo aho herereye na mama we aho muherereye I Kanombe mugwe neza rero buri muntu wese mwifurije weekend nziza naho butaha ciao ciao.